Dutangiranye na Pierre na Rose bafite akana kabo. Rose arimo avuga ati sheri kano kana ni keza pe, noneho disi ukuntu gasa nawe nabikunze pe, nukuri kano gakobwa kacu nagakunze. Pierre yishimye cyane ati nukuri sheri, ninjye munyamerwe wa mbere rwose muri ino si, nukuri warakuze cyane kuza mu buzima bwanjye Rose. Rose turakoze cyane sheri, hanyuma se ko nshaka yuko dusohokana baby wabyemera? Urabona yuko umwana wacu asinziriye, wabyemera tugasohokana baby? Pierre atoke nta kibazo sheri, tugende rwose nta kibazo, ndumva nishimye cyane. Ubwo nta kindi cyabaye, Rose ahita afubika akana neza, maze ubundi bagafata imodoka bakahita berekeza. Tugarutse mu nzira imwe kandi ubwo haba hari umukobwa urimo kwirukanka cyane ikibuno amaguru, ageze imbere arahagarara ahita avuga ati mana yanjye kuko wantabaye kweri. Ubwo umugore agihagaze gato ari kuruhuka, yagiye kumva yumva umugabo uri kumwirukankaho, ahise amuhagarika ati niko hagarara aho ngaho, we ntabwo ushobora kunshikira igahagarara. Ubwo umukobwa nta kindi yakoze, yarongeye arirukanka cyane. Ubwo kandi muri uko kwirukanka cyane ageze imbere ahita asitara yikubita hasi, maze avuza induru ati nta muntu wanabara koko, nukuri ndi mu byago bikomeye mana yanjye nyohereza ubufasha. Akirimo kuvuga gutyo kandi ubwo Rose na Pierre baba bari mu modoka bari kugenda biganirira. Umukobwa ati sheri nyine nshaka kujya kureba filimi, reka twigire mu cyumba berekaniramo filimi. Pierre atoke nta kibazo, ibyo ushaka siko ari nk'itegeko kuri njyewe, tugende rwose. Nyuma y'ibyo ngibyo rero hari ahandi hantu nyaburanga ashaka kuza kukujyana. Ubwo bakirimo baragenda, wa mukobwa bari barimo kwirukankana umugabo yamugezeho maze aramubwira ati ubu se uzi ko nagufata? Umukobwa aramusubiza ati ndakwinze rwose mbabarira pe, njye ntabwo nshaka kugumana nawe, ndeka njyenyine. Umugabo aramubwira ati funga umunwa wawe se nyine, ntabwo nakoreka ngo ugende, ntabwo byumvikana ukuntu ushaka gusiga inzu yawe ukagenda. Umukobwa asubiza uwo mugabo ati iriya nzu ntabwo ari iyanjye, ariko ikindi kandi mama wanjye yapfuye kubera wowe, rero rwose wikomeza kumatiriza kubana nawe, njye nshaka kwibana, wikomeza gutuma mbana nawe ku gahato. Umugabo ati haguruka aho ngaho se nyine, ndavuze ngo haguruka. Ubwo umukobwa arahaguruka maze umugabo akamubwira ati nutaza ngo tujyane ndakwica. Umukobwa ati ngira rwose nahakanye, ntago naza ngo ujye kubana nawe rwose, n'ubundi nawe bitandukaniye na gereza. Ubwo umukobwa yarongeye arirukanka cyane, maze umugabo akomeza kumwirukankaho. Rose na Pierre bageze imbere bahita babona barimo barirukanka, maze Rose atabwira umugabo we Pierre ati Pierre hagarika imodoka ndakwinginze, hari umukobwa urimo kuza dusanga wabona umugonzi. Pierre ati uyu nguyu ninde kandi? Ndabona wagira ngo ni umusazi. Ubwo Pierre nta kindi yakoze, yahise ahagarika imodoka, maze ubwo ahita ava mu modoka. Rose aramubaza ati ni kwa mukobwa we urindi? Wabuze ubwonko bwibutse se kumbona wagira ngo nagura aha ngaha? Umukobwa ati nukuri ndabinginze ni mu nabare pe, uriya mugabo ashaka kunyica, nukuri rwose ndabinginze ni mu nabare. Rose ati ngo iki? Inde ushaka kukwica? Ese ubundi wowe urinde? Pierre ati Rose wibijyamo cyane bino bintu rwose, uno mukobwa arimo kukubeshya, twe dufite kwigendera mwihorere. Umukobwa ati nukuri ntabwo ndimo ndababeshya, nukuri nyene bibufasha bwanyu pe ni mu nabare. Bakiraho kandi ubwo mugabo bamwirukankagaho, yahise abageraho maze ahita ahamagara umukobwa ati niko Juri, wikomeza kwigira umwana mwiza gutyo ugomba kuza tukajyana. Uwo mukobwa witwa Juri ati njye nahantu rwose ngomba kujyana nawe, bura se nyine mva imbere. Pierre ahita abwira uwo mugabo ati ni kwa mugabo, reka uwo mukobwa wenyine, ubundi uramushaka wiki kubera icyo uno mukobwa urimo kumuhatiriza ibyo adashaka. Umugabo ahita abwira Pierre ati mva wagihungu nawe ntabwo nkuzi, ahubwo nkubure kuri uno mukobwa, uyu nguyu ni umukobwa wanjye. Pierre ati ngo iki? Hanyuma nushaka kwica umukobwa wawe wibyariye? Umukobwa Jura ahita ababwira ati uyu nguyu ntabwo ari papa wanjye, ahubwo ni umugabo wa mama wanjye, ariko ntabwo ari papa wanjye. Mama wanjye rero amaze amezi 2 yitabye Imana. Mu by'ukuri ntabwo nifuza kuguma mbana nawe, kubera ko uyu mugabo arankubita cyane, ndetse ni umunyamujinya ukomeye cyane, umujinya wose ni njye azawuturaho. Uyu mugabo ndamwanga rwose, ni umusinzi mubi cyane, ntabwo nifuza kuba naguma kubana nawe rwose. Uwo mugabo ati ngo iki? Ntabwo wabyanga, kandi nta yandi mahitamo ufite, nubyanga ngenda kwica. Ubwo umugabo ahita akuramo icyuma, maze kandi Pierre akahita yitambika akamubwira ati mva nkubwire wa mugabo we, reka ibyo bintu uri gukora, ese waba wabuze ubwonko bwibutsa? Uyu mukobwa ntabwo akwiye rwose gukomeza kubana nawe. Uwo mugabo ahita abwira Pierre ati mva nkubwire wa mugabo we, ndakwingize rwose va mu bibazo by'umuryango wanjye urumva? Ubwo njye nakwica, njye kandi narakaye cyane, nibuze ubwenge rero mvira mu nzira. Juri agomba kujyana nanjye. Rose nawe itarakara maze akamubwira ati mvungire wa mugabo we, Juri ntabwo agomba kujyana nawe, vangasi nyine tutarahamagara polisi. Ubwo Rose wamwihambiza cumu yahise yegera cya kigabo ahita cyaka cya cyuma, aragisunika ikigabo kikubita hasi. Bahise bamuzirika maze Pierre ahita abwira uwo mugabo ati umva, umukino wawe urarangiye, namaze guhamagara polisi, mu kanya gato baraba bageze baje kugutwara, wowe urahohotera umwana w'umukobwa.
umugabo ahita amubwira tumva niba nantwara bakazahamfungura nzabazira kandi rwose ngiye nzabica, sinzigera mbihanganira nzabababaza. Nyagasani ubwo nta kindi cyabaye polisi yaraje maze ihita ifata wa mugabo iramuhambura imwambika amapingu. Afande aramubwira tumva aka kanya urafunzwe, ufite uburenganzira bwo kugumya icecetse kubera ko buri jambo ryose wavuga ahangaha ryazakoreshwa mu rukiko ririmo kugushinja. Umugabo arababwira tumva nubwo bantwaye bagiye kumfunga nzabagarukira. Ubwo afande nta kindi yakoze yahise amutwara maze umukobwa asigara ahangayitse cyane. Pierre aramubwira tumva wigira ubwoba ngutekereze ku by'uriya mugabo, ubu ngubu ntago azongera rwose kugutoteza ukundi. Jura ahita bashimira ati nukuri murakoze gutabara ubuzima bwanjye, nukuri muri abantu beza cyane. Yashakaga kunyica uriya mugabo. Rose aramubaza ati ese wari ugiye he? Hanyuma se hano hantu waba uhazi? Umukobwa ati oya, ngiye muri zino karitsiye z'abakire nta kintu maziho, ngenda umukobwa w'umukene wibereye aho ngaho. Nyine muri make ndaho ngaho nahongeraho kuba rwose muri uyu mujyi. Rose ati ngwiki? Hanyuma se wari ugiye he? Uba hehe se ubundi muri make? Umukobwa ati nukuri ntago mbizi nanjye pe, ngiye nibera ku mihanda mu by'ukuri nyuma y'uko mama wanjye amaze kwitaba Imana. Uriya mugabo rero yahoraga nyirukankaho ashaka kuzangirira nabi, uyu munsi nibwo yari yambonye. Mana yanjye kuko wantabaye, ino siko mo nikomeje kumbera mbi koko ngiye nayikoreye iki? Rose ati amarangamutima aramufata maze akamubwira tumva Juri wigira rwose agahinda ngurire, ngiye nimo ndumva agahinda kawe rwose kano kanya urimo nanjye nakanyuzemo. Umukobwa ahita abwira ati nukuri ndakwinze ntabara pe, nkeneye akazi mu buryo utabyumvamo, nakora buri kimwe cyose ariko nkabona ahantu ho kuba, ndetse rwose n'ahantu najya nkura udufaranga duke two kwitaho nk'umukobwa. Nukuri kandi sinshaka gukomeza kuba ku mihanda nk'inzererezi, ngiye nanakora buri kimwe cyose, nanagufurira imyenda, si ibyo gusa kandi nanagutekera ibiryo byiza kubera ko ndabizi. Ndakwinze rwose ni mu ntabari. Ubwo umukobwa ahita apfukama arabwira ati ndabingize rwose ni munsi ganga kuri uyu muhanda. Ubwo umukobwa disi yakomeje gusuka amarira menshi maze Rose aramubwira ati ngawirira sibyo, nukuri ndimo ndumva agahinda kawe pe n'uburibwe urimo gucamo. Pierre ahita amubwira tumva ngwino tujyane, ngwino tujye kuguha akazi ko mu rugo iwacu rwose. Rose ati yego rwose sheri, ngwino ujye kudukorera akazi ko mu rugo tuzajya tuguha amafaranga kandi meza, ngwino tujye kwibanira rwose mukobwa mwiza Juri. Jura arishima cyane maze ati mana yanjye nukuri ndabashimiye pe, Imana ibaho umugisha ntago nzigera mbatenguha. Rose ati ngahaguruka wikomeza gupfukama, ubu ngubu tugiye kujyana sibyo, ngaho ngwino tugende. Ubwo nta kindi cyabaye bahise bamushyira mu modoka maze bahita bamujyana mu rugo. Rose na Pierre bageze mu rugo binjiranye na wa mukobwa Juri maze kari mama Pierre ahita abaza ati niko Pierre uyu mukobwa ninde, arakora icyangaha se? Pierre ahita areba Rose maze aramubwira ati Rose byakunda ko n'umukobwa umujyanye ukamuvana ahangaha nkaganira na mama. Rose ahita abwira Juri ati Juri ngaho ngwino tujyane, ngwino njye kukwereka icyumba cyawe. Baragiye maze mama Pierre ahita abaza Pierre ati niko Pierre ni ibiki biri kujya mbere hano, uriya mukobwa ninde? Pierre ati amazina yitwa Juri, uriya ni umukozi mushya wacu. Mama Pierre ati okay, ni umukozi wo mu rugo? Hanyuma se wamukuye hehe? Kuki ibyo bintu utigeze ubimbwiraho? Niko Pierre ubundi usigaye ufite ikihe kibazo? Ese hari ikintu usigaye umisha mu by'ukuri? Pierre ati mama uriya mukobwa ni umukobwa w'umukene pe, yari akeneye kano kazi, mama we yarapfuye amaze amezi abiri apfuye, uriya mukobwa ari wenyine nta n'umwana bavukana, rero yagumana natwe tukabana kuko nawe nyine umukobwa mwiza rwose ufite umutima mwiza. Ubwo ibyo byararangiye maze kandi ubwo tugaruka kuri polisi ahari hafungiye wa mukobwa witwa Judy. Abagifite umujinya mwinshi arimo avuga ati Rose yanyangirije ubuzima, ikindi kandi bankatiye gufungwa amezi 9 ndahanga muri buno buroko. Umva umunsi nzafungurwa Rose nzaza nkuziye, nzakurimbura Rose, sinzigera nkwihanganira wa mukobwa ngo ni Rose Nyagasani. Ubwo kandi tugarutse kuri Rose disi abakomeje kugira wa mutima we mwiza arimo abwira Juri ati Juri ndabona unaniwe cyane rero reka nzijye kugukorera utwo kurya twa mu gitondo sibyo, ubundi uhite wiryamira rwose uruhuke. Ubwo Juri ati okay, nukurura umuntu mwiza cyane pe, Imana iguha umugisha. Ubwo nta kindi cyabaye Rose yahise agenda maze kandi ugwa mukobwa witwa Juri abonye agiye ahita afata telefone maze ahita yitaba ati allo, ikintu cyose ubu ngubu nyifite muri controle yanjye Nyagasani. Ati wigira ikibazo, buri kimwe cyose ndimo ndagikontorora kano kanya, vuba cyane ndakwereka uwo ndiwe, ndaza kuba nakuvugisha nyuma rero ndabona Rose agarutse Nyagasani. Rose disi ubwo yaje azaniye ibiryo umukobwa witwa Juri maze aramubwira ati Juri wihangayika rero ubu ngubu kano kanya urarinzwe, ngiye rwose umva yuko ndi kumwe nawe niwongere kugira ikibazo. Umukobwa Juri ati urakoze cyane rwose Rose, nukurura umukobwa mwiza ugira umutima mwiza, Imana iguha umugisha.
Rose ati ariko ndabona usa nk'umuntu unaniwe cyane, ukeneye kuryama pe ugasinzira. Ngaho reka nkureke maze urye wiyiteho, turaza gusubira. Ubwo kandi tugarutse mu cyumba cya mama wa Roza. Mama Roza bari kumwe n'akana ke Jasmine arimo kubyina cyane, maze ahita amubaza ati niko uri mu biki? Jasmine atari kunukabaza ibintu nawe uri kubona mama ndimo ndabyina. Mama wa Pierre yanyigishije ko babyina gutya. Niko mama uzi ko bya bintu burya bishimishije wana? Hasi hejuru hasi hejuru hasi hejuru. Ariko nawe waje tukabyina na mama. Mama ahita amubwira ati rekera ngo kubyina ibyo bintu Jasmine. Ndabona rwose bisekije cyane ngiye ntago ibyo ngibyo mbishaka. Umwana aramubwira ati wapi mama wapi rwose? Byina gutya hasi hejuru yo. Mama Roza kandi ubwo yabonye bishimishije maze nawe atangira kubibyina. Ako kanya kandi mama Pierre ahita binjira nasanga barimo barabyina ya mbyino yabigishije, maze ahita yumirwa atangira gukoma amashyi. Aravuga ati mana yanjye, uzi ko ya mbyino yanjye mwayimenye di? Iyo mbyino yanjye bayita hasi hejuru. Reka twese twongere tuyibyinana ahubwo. Mama Roza ahita amubwira ati oya, twe twasoje ntago twongera kubyina. Jasmine ati oya, nanjye ntago nshaka kubyinana nawe. Mama wa Pierre ati ariko mwagiye muri kubwo buturage bwanyu, murekere kwigira ibyo ngibyo sinyine muze tubyine. Mama Pierre ubwo yatangiye kubyina, arabyina agenda asatira mama wa Roza, maze amugezeho ahita amukubita igipfutsi cya karahubutaka, maze mama Roza ahita yikubita hasi. Ka Jasmine kabibonye kahita kagira ubwo bakahita kirukanka cyane. Nyagasani mama Roza yese yikangamo, maze kandi mama Pierre ahita avuga ati Jasmine urimo urajya hehe? Garuka hano se nyine, urimo urirukanka ntago ushaka gukomeza kubyinana nanjye. Nyagasani disubwo mama Roza yakomeje kwibaza impamvu buri gihe uno mugore yarimo kubyina amukubita, maze kandi ka Jasmine karimo kirukanka cyane karimo gahunga kahise gahura na Roza, maze Roza ati Jasmine mbega ukuntu bagushyiriyeho udusatsi twiza, nukuri urasa neza cyane. Ubwo kandi ka Jasmine kari kahamutse cyane karimo karamubwira ati Roza wabyemera yuko ngumana nawe iminota mikeya? Roza ati yego nta kibazo, ngwino tujyane mu cyumba cyanjye. Ubwo tugarutse muri cya cyumba bari bahaye Julie bari kuri telefone avuga ati ngwiki oya ntago bishoboka, ntago kano kanya twahura rwose, iki ntago ari cyo gihe kiza cyo kuba nahura nawe, reka tuzahure ejo humura nzaza. Okay nta kibazo, ngaho reka nzi ndebe ukuntu naza kukureba kano kanya. Nyagasani ubwo nta kindi cyabaye wa mukobwa Julie ahita yihuta cyane akajya kuri polisi kandi naho ndi muntu abagiye kureba yari agiye kureba Judy. Ubwo akigereyo bagahura ahita amubwira ati umeze gute mubyara wanjye? Nari ngukumbuye cyane Judy ati nanjye nari ngukumbuye cyane pe. Hanyuma rero rwose wakoze akazi keza cyane, sha uzi ko ashobora gukina filime neza sha. Julie ahita amubwira ati nkuko wabimbwiye, uriya mukobwa Roza ni umwana mwiza cyane, nta n'ubwenge agira rwose, ntago agira amakenga. Ubu ngubu kano kanya turimo turabana mu nzu rwose nta kibazo, wagira ngo ndi umwana wabo. Judy arishima cyane maze ati mana yanjye we, kari agashinzi murimo murabana ndakanga shaho, kari agatindi kangije ubuzima bwanjye, ndashaka kwihorera. Julie ati humura rwose Judy, humura rwose urabizi ko uri mubyara wanjye, ndagufasha rwose kurimbura ubuzima bwe. Tante wanjye yapfuye kubera kari agatindi. Judy ati hari ikintu kimwe nshaka yuko ukora rero, ndakwinginze gerageza ukora ibishoboka byose unkure muri gereza, ntabwo nshaka kuguma ahangaha rwose amezi 9 bankatiye ni menshi. Judy aramubwira ati humura hari icyo nshaka ko twabikoraho, tugomba kurangiza ubuzima bw'uriya mukobwa ngo ni Rose. Rero reka mpite ngenda badahangayika bibaza ahantu nagiye, kandi rwose ukomeze kwiyitaho. Ubwo tugarutse mu rugo kwa Pierre bari kumwe na Rose. Pierre ateruye akana, uriya mukobwa ngo ni Julie rwose njye nabonye ari umwana mwiza pe. Pierre ati yego rwose ni umwana mwiza, wakoze kandi gutabara ubuzima bwe. Nukuri reka nkubwize ukuri Rose, iyo naza kukubona ntabwo nari kuzashaka pe, uri umukobwa rwose ugira umutima mwiza, ndagukunda cyane. Rose ati nanjye iyo naza kukubona mu buzima bwanjye ntabwo nari kuzashaka sheri, ndi umunyamerwe kuba rwose nkufite mu buzima bwanjye. Ubwo kandi tugarutse muri salo, wa mukobwa Julie aba arimo akora amasuku, maze Jimmy akahita yinjira maze akamubona akamubaza ati niko urinde wa mukobwa we? Julie ahita avuga ati uraho neza nyakubahwa, njye nitwa Julie, ni njye umukozi mushya wanyu. Rose niwe wampaye akazi, hari icyo nagufasha? Jimmy ati oya nta kintu nshaka. Ubwo tugarutse mu cyumba kandi cya mama wa Pierre, aba arimo yivugisha ati kino cyumba cyanjye rwose ndabona gisa nabi pe, reka nze mpamagare Julie arebe ikintu yabikoraho. Ubwo mama Pierre ahita ahamagara Julie ati Julie ngwino hano mu cyumba cyanjye, nshaka yuko untunganyiriza kino cyumba, uri hehe?
niko Julie we urihe? Mama Pierre ubwo ahita ajya kureba uyu mukozi mushya wabo witwa Julie. Ubu kandi uyu mukobwa warimo kuvugana na Judy kuri telefone amubwira ati Judy, ubu ngubu noneho nkora iki rero? Nuwe mupangu wawe ufite? Judy ahita amubwira ati nkubwire Julie, ugomba kunsora muri buno buroko pe. Ntago nshaka gukomeza kubanga muri buno buroko. Julie aramusubiza ati oke nta kibazo. Hari igitekerezo mfite. Ejo nzaza kukureba. Humura ngomba kugukura muri gereza rwose Judy. Njye nawe dufatanyije tugomba kurimbura ubuzima bwa Rose. Nyagasani gakira aho ngaho. Mama Pierre yaraje maze ahita ati niko Julie. Julie acyumva Mama Pierre amuhamagara. Umukobwa ahita agira ubwoba maze akava kuri telefone. Maze akahita amwegera akamubwira ati yego rwose mabuja, hari ikintu nagufasha? Mama Pierre arabanza akamureba akamwitegereza maze akamubaza ati niko, ubundi urinde wa mukobwa we? Umukobwa aramusubiza ati njye nitwa Julie, ariko ntago ari ubwa mbere mbibwiye mabuja, hari ikibazo gihari? Mama Pierre atamubwira tumva wikwigira umwana mwiza se nyine ngo wigire nyoni nyinshi. Ubundi ushaka icyanga muri uru rugo? Ninde urimo kuvugisha kuri telefone? Julie aramusubiza ati navuganaga na anti wanjye. Anti wanjye aba mu Buyapani. Ubwo nta kindi cyabaye Mama Pierre yahise amukubita urushyi rwiza rwo ku matama aramubwira ati urimo urambeshya wagashinze, urambeshya. Buri kimwe cyose wavugiye kuri telefone ntacyumvise, urumva? Harya ngo ushaka kurimbura Roza? Ubundi watumenye gute wagashinze iwe? Ninde wakohereje aha ngaha? Ndakubaza ninde wakohereje aha ngaha wa mukobwa we? Julie ahita yigira nyoni nyinshi maze akamubwira ati niko, ese urimo uravuga ibiki? Njye rwose ibyo uri kumbwira ntabwo ndimo ndabyumva. Ndagakobwa kari aho ngaho k'agakene kadafite ibintu rwose na kimwe kazi. Icyo nishakiraga aha ngaha nta kindi ni akazi gusa. Ubwo uyu mukobwa wa Julie yatangiye no kurira, ari nayo mpamvu ngira abantu inama y'uburyo yo kudakangwa n'amarira, kuko burya amarira yose amanuka ku maso y'abantu ntago abasobanuye ibyiyumviro bafite mu mitima yabo. Ubwo uyu mukobwa wa Julie akomeza kubwira Mama Pierre ati njye rwose icyo nishakira aha ngaha ni akazi nta kindi, kandi rwose mama wa Roza ni umudamu mwiza, ariko wenda abona uri umuntu mubi pe. Mama Pierre ahita amuca ijambo akamubwira tumva nakuvumbuye we wabandiwe, umeze nk'urimo kudukinira filime wa gakobwa we, niko urakeka njye nakwizera se? Ndakubaza bwa nyuma urinde, ugomba kumbwira byinshi byerekeranye nawe ubwawe, uri kunyumva neza? Ndakubaza ni kuki ushaka kurimbura ubuzima bwa Roza yakugize ute? Ubundi ni gute wabuze iby'ubuzima bwacu? Umukobwa akomeza kubeshya akamubwira ati ariko njye rwose nubaha Roza cyane, ushobora kuba rwose wanyumvise nabi ibyo wumvise byose. Mama Pierre ahita amubwira tumva wanze kumbwiza ukuri, ariko ndaje mbiganirize Roza ibyo ushaka kuba wamukorera, tugomba kukwirukana ukava muri ino nzu wa mukobwa we, rwose ndabona uri ikibi. Ubwo nta kindi cyabaye Mama Pierre yahise yigendera, maze kandi Julie asigara yivugisha mu mutima ati mana yanjye, ibi ntabwo natuma bikora ngo bigere kuri Roza. Ubwo nta kintu umukobwa yakoze, nyagasani wa mukobwa bitaga Marayika yahise akura imbunda ya pistoli mu makanzu yari yambaye maze ati umva utanyeganyega wa mugore we, nunyeganyega ndahita nkurasa. Mama wa Pierre yahise agira ubwoba maze arahindukira asanga umukobwa afite n'imbunda, maze kandi ubwo Julie ati yego rwose ibyo wavugaga ari byo, njye nshaka kurimbura ubuzima bwa Roza. Uriya mukobwa Roza ndamwanga cyane ntabwo wabyumva. Mama Pierre ahita agiramo ubwoba maze akavuga ati ariko se wa mukobwa urinde, ni ukubera icyo urimo urakora ibi ngibi? Julie ahita amusubiza ati icyo utaruzi rero, njye ndi mubyara wa Judy. Uriya mukobwa Roza yangije ubuzima bwa mubyara wanjye, rero ntabwo natuma unyivangira mu mupango kugira ngo ujye kuwica. Mama Pierre ahita avuga ati mana yanjye ntabwo nabyizera pe, kumbi nawe uri nka Judy, mwese muri abanyamayeri bingana gutya. Ese kuki ibi ngibi murimo murabidukorera? Uyu mukobwa ari warakaye cyane witwa Julie ahita amubwira tumva ngwino hano se nyine, ndavuze ngo nyegera wa mugore we. Ubwo nta kintu Mama Pierre yakoze yahise amwegera maze ahita amubwira tuva ngubwire wa mukobwa ngo ni Julie, ngiye ngomba gutabara Roza uko byagenda kose, ikindi kandi ntabwo natuma rwose uza kumubabaza. Mama Pierre akimara kumwegera yaramucunze maze ahita amusunika umukobwa yikubita hasi. Mama Pierre abonye umukobwa yikubise hasi n'imbunda ikagwa hasi ahita yirukanka cyane agahunga, kandi ubwo Julie agasigara avuga ati umva ngiye ngomba kukwica wa mugore we. Ubwo nta kindi cyabaye umukobwa yahise atora yambunda maze yirukanka kuri Mama Pierre, barirukanga cyane, kandi ubwo Judy nawe yarimo ahamagara wa mukobwa witwa Julie kuri telefone amubwira ati Julie ndakwigize rwose Julie fata telefone. Ubwo kandi Judy wari ufite telefone muri gereza yakomeje ahamagara mubyara we witwa Julie, ariko umukobwa akanga kwitaba telefone. Mwibuke neza ko hari umuntu wamenye umupangu we ari we Mama Pierre. Ubwo Judy yamwandikiye telefone aramubwira ati ngubwire Julie umamagare vuba cyane bidatinze, ese kutari kwitaba byose byaba bimeze neza? Ni ukuri ndagwangayikiye cyane rwose mubyara wanjye. Ubwo tugarutse mu rugo kandi kwa Pierre, Julie aba yafatiye imbunda kuri mama wa Pierre, bari ahantu kandi harehare cyane ku ma escalier yo hejuru. Julie kandi ubwo aba yatunze imbunda Mama Pierre amubwira tumva funga amaso yawe, funga amaso kuko n'ubundi ugiye gupfa wa mugore we. Ubwo kandi Mama Pierre atumva ndakwinze rwose nkora bino bintu wa mukobwa we,
urabizi neza ko Rose yagufashe rwose akagutabara. Ibi ngibi ntago wabinkora pe. Ibi ngibi wibikora rwose wibidukorera, urabizi ko tutari abantu babi. Jura ahita amubwira tumva cecekaho ngaho se nyine. Ibi ngibi mugomba kubyishyura. Tanti wanjye yapfuye kubera Rose. Hanyuma kandi mubyara wanjye Judy nawe ubu ngo bari muri gereza kubera umukazana wanyu Rose. Sinshobora kuba nababarira Rose uko byagenda kose. Ngiye kubica umwe kuri umwe mpereye kuri wowe. Hanyuma nimara kubica mwese, ninjye na Judy mubyara wanjye tugomba kuza tukaba muri no nzu yanyu. Ubwo nta kindi cyabaye mama Pierre yumvise ko ibintu biri seriye maze atangira gutabaza avuga ati Rose we ni muntabare. Nta muntu uranga wantabara koko. Rose ubwo ari mu cyumba yumvisha umuntu urimo guhamagara maze ati woni ndiri kumamagara. Rose ubwo ahita yirukanka cyane maze akajya gutabara. Ahita asunika mama Pierre hejuru ku maesikariye yo hejuru. Amusunika nawe umukecuru agenda kigongo. Ubu kandi umukecuru mama Pierre yamanutse arimo kuvuza induru arimo gutabaza. Maze ubwo umukecuru mu kugera hasi ahita Nyagasani, uratekereza se mama Pierre araza kurokoka cyangwa birarangira nka mama wa Judy? Udacikwe n'ibice bikurikira by'ino nkuru aho tuza kumenya ibindi biza gukurikira. Ngiye kuri mikoro buri kumwe nanjye Alpha Samu, kandi kuri bute subscribe niba urugambiro ugezanga cyangwa se urugambiro wumvise ijwi ryanjye kugira ngo udacikwe n'ibindi bice bikurikira cyangwa se n'izindi nkuru z'urukundo mbagezeho umunsi ku munsi. My name is Alpha Sam and make sure you subscribe. I love you all guys. Thank you.